Nuko umwe mu bafarisayi atumira Yezu ngo basangire. Yinjira iwe ajya ku meza. Allons les enfants, laissez-nous. Vous m'entendez? Allons. Ah, ces enfants, ils ne sont jamais tranquilles. Maze haza umugore warihabara mu mujyi. Je ne sais pas. Yari yamenye ko Yezu ari ku meza mu nzu yo mu Farisayi, aza afite urweso rurimo umubavu. Nuko aturuka inyuma ya Yezu yunama ku birenge bye arira. Amarira atonyangira ku birenge bya Yezu, abihanaguza imisatsi ye, agumya kubisoma anabisiga umubavu. Umufarisayi wari wamutumiye ngo abibone, aribwira ati uyu muntu yaba umuhanuzi koko, aba yamenye uyu mugore umukora uwo ari we n'icyo ari cyo, ko ari umunyabyaha. Il saurait qu'elle est une femme de mauvaise vie. Yezu araterura aramubwira ati Simoni, mfite icyo nkubwira. Undi aravuga ati mbwira mwigisha. Yezu ati umuntu yari afite abantu babiri bamuri mu mwenda. Umwe yari amurimo amadenari 500, undi 50. Babuze icyo bishyura, abarekera uwo mwenda. Muri abo bombi ni uwuhe uzarusha undi kumukunda? Simoni arasubiza ati ndasanga ari uwarekewe umwenda munini. Yezu aramubwira ati ushubije neza. En arrivant, tu ne m'as pas versé d'eau sur les pieds. Elle Nuko m'a baigné les pieds ahindukirira wa dans ses mugore larmes. abwira Simoni ati urabona uyu mugore, ninjiye mu nzu yawe ntiwansuka amazi ku birenge, nawe we yuhagije ibirenge byanjye amarira ye, maze abihanaguza imisatsi ye. Ntiwampobeye unsoma, nawe we kuva aho yinjiriye mu nzu ntiyahwemye kunsoma ibirenge. Ntiwansize amavuta ahumura mu mutwe, nawe yansize umubavu ku birenge. Nicyo gitumye nkubwira n'ibyaha bye byose uko bingana arabibabariwe kubera urukundo rwe rwinshi. Naho ubabariye bike akunda buke. Nuko Yezu abwira uwo mugore ati ibyaha byawe birakijijwe. Tes péchés te sont pardonnés. Abari kumwe nawe ku meza batangira kwibaza bati uyu ni muntu ki ugeza n'aho gukiza ibyaha? Nuko Yezu abwira wa mugore ati ukwemera kwawe kuragukijije, genda amahoro.